Camera rolling. Action. Muraho neza, nitwa Abdul, ndi umu videographer, nkaba n'umufotogarafe, nkaba n'umu acteur, umukinnyi wa filime muri make. Iyi video igenewe abantu bakurikira, abantu bifuza gukina filime, abantu bifuza nyine kujya mu bintu bijyanye na filime cyane cyane akenshi. Cyane cyane iyi video nyikoreye abantu bifuza kuba ba acteur nyine, abakinnyi ba filime muri make. Ni ukuvuga ngo uba ufite imbogamizi zikurikira, sibyo? Uba wumva wifitiye ubwoba, sibyo? Uba wumva utabyiviramo kandi ubikunda. Yewe, hari n'igihe wishegera, ukabishegera ukumva ubishaka rwose, sibyo? Bikarangira ugeze kuri set, bagutunga kamera, kuvuga bikakunanira. Ukumva byanze burundu, ukavuga uti "Why?" Ukavuga ati "Why this, man? What happened? Nabaye iki? Byagenze gute?" Ariko nagira ngo nkubwire ngo wabikora, wanabibasha cyane, uranabizi. Ahubwo uri n'igikenya wowe. Ahubwo buriya wowe ushobora kubikora neza cyane kurusha n'abandi bantu basanzwe babikora, cyane yuko abadirekita bakoze inama bavuga yuko abantu bakora amafilime nyine bakomeye, atari bano babara uzi ku mihanda n'ibiki byose. Bavuze yuko filime bacu impamvu idatera imbere, abakinnyi bacu ari bamwe. Ndavuga ngo wabonye ubu, urugero reka tuvuge umukinnyi runaka uzi uri guhitinga muri iyi minsi, amubonye muri iyi filime, mu kanya umubonye mu yindi, mu kanya umubonye mu yindi. Ndavuga ngo nta talent nshyashya zizamuka, nicyo kibazo dufite. Ariko babivuze ko bagiye kuzabigarukaho bikarangira. Niyo mpamvu rero ugomba kwitoza, ukaba umwe mu ba acteur bazagerwaho n'ayo mahirwe kugira ngo utazasigara inyuma. Kimwe mu bintu bihari rero ni uko ugomba kwitoza, ugatangira none, ugakora subscribe kuri iyi channel, ukama like, ugakora tera na comment mu kiganiro nyine, ukandika uko uri kubyumva n'uko ugiye kubikora, kugira ngo uzajye kubona video zanjye, hanyuma ubundi nkwigishe gukina filime mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Urabona ukuntu nanjye meze kuri kamera, nta kibazo mfite, ni gukora ibintu byose nshaka. Ndumva ntuje, nawe nagutuka, ariko ntabwo nabikora kubera ko nakubashye, uri umu acteur, ariko uri umunyeshuri wanjye, ariko ntabwo nagutuka. Ni ukuvuga ngo umwarimu aba agomba kwisanzura, akabwira abanyeshuri ati "Mwabyana mwe, mujye mwitonda, mwumve ibyo ndi kubigisha, mwige neza." Ha? Niyo mpamvu ugomba gutuza, ukaguma kuri iyi YouTube channel, ugakora subscribe, share na comment, yitwa Easy Going Vibe TV. Ni YouTube channel yacu, ibintu bigiye bitandukanye, harimo siporo, kukwigisha gukina filime no kukugira umu legend. Why not utaba umu acteur? Ushobora kuba umu acteur mwiza utaragiye no mu ishuri ribyigisha. Ibyo bisaba kwigira mu ishuri, wanabyigira no ku bandi. Buriya ibintu byose, haba umugisha, haba impano. I think ko byose haba impano, bikora Imana, biza Imana. Haba impano, haba talent, habamo nyine akantu ko kuba uri nyine uri cool, ubikora kurusha abandi. Igihari ni uko nyine ugomba kubiha umwanya, ukabitekerezaho, uvuga ati "Ngomba kubikora kubera iki? Ngomba kubikora?" Ukabona iyo mpamvu igomba gutuma ubikora, ukongera ukibaza uti "Ese ubundi njyewe ndinde uko kujya muri ibi bintu?" Ukabanza ukamenya uwo muntu ushaka kujya muri ibyo bintu uri muri wowe ninde. Wamara kumenya ukundi, ukamujyana, ukamubwira ati "Kora ibyo ngutegetse." Noneho ikindi kintu kitagufasha, nujya kuri filime iyo ari yo yose, ugize amahirwe nyine kujya gukina muri filime iyo ari yo yose, ufite ibitekerezo byinshi, ufite ibintu byinshi byo gukora, nta kibazo, birumvikana. Ariko uwo munsi ugomba kugira gutyo ubu, ukaruca ukarumira, ukavuga ibyo ubajijwe, ugakora ibyo utegetswe, sibyo? Ukavuga ari uko bagusabye kuvuga gusa, ukavuga ibintu bike nyine biri ngombwa, ugafasha abandi ibikwiye. Ariko si ngombwa ugenda ucyanuka ngo ndumva ngo hari utuntu nzi twari ko dukora ibiki n'ibiki. Baguhamagaye ngo uze ukina, ubwo ngo ugiye kudirectinga, wumvira director ibyo akubwira, hanyuma ukurikize ibyo director akubwira. Numara kubikora neza, hagushima, agukunde, na next time azagutumire uze gukina muri filime yiwe. Wowe urinde uhindura amategeko se kuri filime y'abandi? Uwayanditse umugize zero, director wayemeje ko azayidirectinga ikagenda neza umugize zero. Uwakoze casting ikora, waguhisemo, akuha ibyo uzakira, umugize zero. Waretse ugakina ibyo bakubwiye, ukwiye guhindura iby'abandi. Niba uri umunyeshuri mwiza rero, wifuza kwiga ku buryo mu minsi iri imbere uzaba uri umwe mu ba acteur tuzi hano mu Rwanda kandi babikora neza, njye ndashaka kubagira aba acteur mwese, ku buryo filime hano iwacu mu minsi iri imbere natwe tuba dufite sinema ikomeye imeze nk'iya Nollywood muri Nigeria, biri serious. Kandi turi kundeba gutya, turi kumbona gutya. Ariko wowe unteze amatwi, ibintu byamvamo, ya talent yazimiye muri wowe iri mu buryo gukina filime, yazimiyemo aho hasi, yazamuka. Ikindi kintu ugomba kumenya ku bintu byo gukina filime, cya mbere kizagufasha: bikora ubikunze, ubikore nyine nk'uko wajya no mu kandi kazi ko ariko kose, ukagakora neza kugira ngo ube umukozi mwiza, urumva, wo kubikora kugira ngo wemeze runaka, kugira ngo wemeze nuko akoze guca kuri televiziyo. Man, I'm serious. Wigenda ugiye kugira, wigenda uvuga ngo kajye kugaragara muri filime, nzajya postinga akavideo kanjye nkarimo nemeza abakanje, nzajya gute, ngende nashyizeho icyangwe kwaje kwa pra, bajye bambona bavuge bati: "Yo man, bro, what's up, what's up, what's up, what's up?" Ngomba kuba umu acteur mwiza, ngomba kuba umu actrice mwiza. Guys, reka byo tuyihagarikire ahangaha, naho utaha mu isomo rikurikira utaha tuzaba twiga neza noneho ko twari imbere ya kamera, noneho turi no kubikora neza bya nyabyo, nkwereka ibimenyetso uburyo wabikora, nkwereka kamera aho iteretse, nkwereka n'ibyo wakwitwara n'ibyo waba uri gukora imbere ya kamera, sibyo? Njye nitwa Abdul. See you next time.